Заворіща. Kubatanzi nitwa Felix Sesonga ndumudiakone mudugudu wa plage muri paroisse rero mbere ya byose ndifurije Pentecote nziza Imana ibahe ibage ko Pentecote tugeraho twese muri iki gitondo rero cy'umunsi wa Pentecote bansabye kugira icyo twaganira numvise nta kindi twavuga atari kubijyanye n'uyu munsi tuvuge kuri Pentecote ariko by'umwihariko ndashaka ko tuvuga ku mwuka wera haleluya ndashaka ko tusobanukirwa umurimo we ndashaka ko buri wese uri buve hano agenda aziko umwuka wera ariyo fundo ry'ubuzima bwa Gikristo ave hano amenye ko nta wundi nta yindi nzira wabona yo kuba umukristo no gukorera Imana atari mu mwuka wera maze buri wese agira inyota inyota yo kubana n'umwuka wera kuko umwuka wera ajya mbabaza uzi gituma mbabaza mu myizerere yacu twizera ko Imana ari imwe mu butatu hakaba data wa twese waremye isi n'ijuru abantu barebera hirya w'igihangange ukomeye cyane kandi nibyo bakamenya ko Imana ari ishobora byose n'amazina yayo abantu benshi bayazi mu ndimi z'ikigiriki n'izahehe tukamenya ko hari na Yesu Kristo umwana w'Imana uri mu Kristo wese aramuzi neza aziko yamucunguye aziko ari we wamupfiriye ku musaraba
azikore wikoreye ibyaha bye byose aziko amaraso ye yamenetse ku musaraba ari ya mwoza agatungana rwose wagera ku mwuka wera bikaba ibindi abantu baba basenze bakitigisa ngo umwuka yarahari abantu bavuga mu ndimi ukabona abantu bari kujigira bose bose ngo umwuka wera yarahari ese umwuka ujuza abantu cyagihe batigise tagihaje umuvuga butumwa usimbuka podium akagwa mu bakristo hariya ngo umwuka yari yariyuzuye umwuka korari yaririmba abantu bakanezerwa ibyuma bikora neza bakaba ngo umwuka wera ngo yarahari umunsi pe ejo ntiyarahari mwari muri gukora iki bigaragara ko umwuka wera mwamugiza akantu kaza kakabahuhiramo kakongera kakagenda ngo ariya materaniro ngo ntabwo umwuka yarahari mwateraniye iki se ariko ndaza kukwereka igituma wavuze ko umwuka atarahari rero ndashaka ko tureba umwuka wera ko ari we fundo ry'ubuzima bwose ari ubwa gikristo n'ubundi bwose reka tujye mu itangiriro burya abantu umwuka wera bazi ko yatangiranye na pantekote oya umwuka wera ni imana kandi imana ihoraho iteka ryose isi itararemwa ubutatu imana data na mwana n'umwuka wera bari bahari nicyo bituma imana ijya kurema umuntu yavuze ngo tureme umuntu aleluya nuko yamenye ko ari umurimo w'ubutatu ntabwo ari umurimo wa data wenyine muzi ko muri yohani igice cya mirongo ngo kuko muri we niho byose byaremewe niwe byaremewe niwe wabiremye byose kandi bavuga kristo ariko dusome itangiriro igice cya mbere aba ngo mbere na mbere imana yaremye ijuru n'isi umurongo wa kabiri isi yari itagira ishusho yariho ubusa busa umwijima wari hejuru y'umuhengeri maze umwuka w'imana yagendagendaga hejuru y'amazi aleluya hano baratubwira ngo imana irema isi n'ijuru ariko ikiyirema imyaka myinshi mbere y'ibyo tuzi twebwe ngo isi yari iriho idafite ishusho yari iriho ubusa busa abize indimi z'amahanga ngo yari iriho akavuyo yari iriho akaduruvayo nta kintu kiri mu mwanya wacyo isi icyo gihe nta mumaro yari ifite ntacyo yari imaze kuko isi yaremewe kuzakira umwana w'umuntu icyo gihe ntago yashobora no kumwakira kuko yari iriho akavuyo nta kintu cyari mu mwanya wacyo aleluya ariko ngo umwuka wera yagendagagendaga hejuru y'amazi isi iri aho mu kavuyo nta kimaze nta muntu wayibaho nta kintu cyayibaho ariko umwuka wera mu zindi ndimi ngo umwuka wera yarabundikiye isi aleluya muri kariya kavuyo mu buriya busa umwuka wera yarabundikiye isi nk'uko inkoko ibundikira amagi ese kubera iki yari ibundikiye umwuka wera yarabundikiye isi nasobanukiwe n'uko imana ivuga ijambo yavuga aho umwuka ari agahindura byose aleluya imana yitegura kurema isi abantu bazi ko yavugaga ibintu bikaba ariko imana iyo ivuze ngo amagambo y'imana ni amategeko apana yanditse gusa ni n'amategeko ya fiziki niyo ategeka ngo isi ijye izunguruka ku zuba amasaha 24 yongere itangire yizungurukaho
iminsi amasaha 28. Niyitegeka ngo isi izunguruke ku zuba iminsi 365 n'amasaha yandi makeya. Ariko ibyo byose yabitegetse kugira ngo isi igire noneho ishusho. Ariko ngo umwuka wera yarahari. Imana yavuga umwuka wera ubundi kisi agakora. Isi iragenda itangira. Imana ikivuze umwuka kagikora kikabaho, isi iragenda igira akamaro isa natwe. Dushaka kuyibaho. Numva ko yarahari. Yarahari kugira ngo akore. Wajya gusoma muri Bibiliya ahantu hose Imana yakoresheje abantu. Wagera kuri Samusoni ngo ageze aho umwuka wera ngo amuzaho ngo atanyaguza umugunzi w'intare. Ngo kanaka umwuka wera aramuzaho ngo akore ibitangaza. Bigaragara ko Imana ikora ariko ikoresheje umwuka. Nta kintu na kimwe gikorwa umwuka adahari. Imana mwana Yesu Kristo ava mu ijuru. Si yari Imana, yaje aba umuntu. Abaye umuntu aba umwana nk'abandi. Iba araragiye intama, iba yarafashaga se kubaza, ariko icyo gihe yari umuntu usanzwe. Agiye gutangira ngo yaje asanga Yohana umubatiza. Ari kubatiza. Yohana aravuga ngo ariko ngo hari umuntu uri buze ngo aranduta, ngo sinkwiriye no gufungura amarase y'inkweto ze, ngo njyewe ndababatirisha amazi ariko we azababatirisha umwuka. Yesu araza abwira Yohana ngo amubatize. Yohana ari kumubatiza ngo umwuka wera aramanuka. Aleluya. Umwuka wera amumanukiye ngo umwuka arongera amuzaho ngo yuzuye umwuka ngo ajya mu butayu kugeragezwa. Yesu mu mwana w'Imana waremye isi n'ijuru, Imana nzima, kugira ngo ashobore gukora ngo umwuka wera yarashya muzaho. Aleluya. Agiye gutangira umurimo we muri Luka dusome igice cya 4 ibyo yavuze. Dusome Luka igice cya 4 dusome ku murongo wa mbere. Ngo Yesu yuzuzwa umwuka wera ava kuri Yorodani ajyanwa n'umwuka mu butayu amarayo iminsi 40 ageragezwa n'umwanzi. Ariko ahantu bakavuga noneho Yesu yivugira muri Yesaya muri Luka igice cya 4 umurongo wa 18 ngo umwuka w'Uwiteka ari muri iki. Nicyo cyatumye ansigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa n'impumyi ko zihumuka, no kubohora ibisenzegeri, no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriyemo imbabazi. Hano Yesu ntabwo yavuze ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri iki. Urumva? Ntabwo yavuze ngo ari kuri iki. Yavuze ngo umwuka wera ari muri iki. Hano rero Yesu nubwo yari umwana w'Imana amaze kugira akamero k'umwana w'umuntu, nta kintu na kimwe
yashoboraga gukora kubwe kubwe imbaraga ze imana imwohereza umwuka wera umwuka wera araza aba muri we kugira ngo azashobore gukora nuko ibyo Yesu yakoze byose yabikoreshejwe n'umwuka w'Imana wari umurimo muziko intumwazi yazitumaga ngo akazihuhira iki umwuka wera ngo mwakire umwuka wera akabajyaho yabajyaho bakirukana amadayimoni bagakora ibitangaza bamara kugenda umwuka wavuyeho bakaza bihimbaza ngo murabizi ko uziko twirukanye abadayimoni uziko twasengeye abarwayi bagakira kandi umwuka yarabariho yabavaho bagahita babona ko ari bo babikoze ngo natwe uziko turi bakaganga uziko natwe turi ibitangaza kubera iki umwuka yabazagaho bakora ibitangaza babikoreshejwe n'umwuka umwuka yabavaho bakajya muri kamere bakabona ari bo babikoze bakihimbaza muziko intumwa zabanye na Yesu Yesu yazigishije reba twebwe inyigisho zacu zimaze kunyura mu bantu magana ngahe n'ibihumbi bingahe ariko bo bari ku isoko direct Yesu Kristo abigisha ariko kubera ko umwuka wera yabazagaho rimwe na rimwe barabyumvaga bakagira ngo babisobanukiwe ariko ntacyo babaga bumvise baragenda bakamaza ariko nyagasani bya bindi wavuze ko byaducanze akongera akabasobanurira ariko n'ubundi ntabwo babifataga neza kuko bari bakiri abakamere nta mwuka wari ubarimo Yesu asubiye mu ijuru arababwira stop nziko mufite ubumenyi bwinshi nziko ibyo narigishije byose mwabibitse mu bwenge bwanyu nziko ibitangaza nakoze mwari muhari muranabyemera ariko stop ntihagiraho mujye ntimujye gukora ntago mufite ubushobozi kwa gukora iyo nkoresha test nkoresha ikizamini mwari kuba ba mbere kuko mwarakurikiye mwataye abagore banyu mutingo zanyu buri munsi nakwigisha mukankurikira nziko mubizi aba ngo ariko mugumi Yerusalemu ariko muri Yohana 16:14 yari yababwiye ngo nzaboherereza umwuka wera ngo umwuka wera naza ngo azabamenyesha bya bindi byose nabigishije urumva ahantu ese ko tujya mu ishuri mwarimu akwigisha ari umwarimu akubwira ngo nugera mu rugo ngo hari akandi kantu kazaza kugufasha kumva ibyo nigishije Yesu yari azi ko ibyo yigishije byose babifashe mu bwenge bwabo abanyabwenge bakabifata neza kurusha abandi ariko akavuga ngo ntacyo bimaze kuko mufite ubumenyi bw'isi muzi teoloji kubumenya mana mwarabisobanukiwe ariko mutegereze aba ngo umwuka wera nzabohereza umwuka wera azaza nazaza azabigisha bya bindi byose navuze ngo noneho abyagure na bya bindi navuze muzabimenya aleluya yereka abigishwa be nubwo mwabaye abanyeshuri beza batasibaga nubwo mwari mwarataye ingo zanyu tukiga amanywa na nijoro nubwo mwabonye ibitangaza nakoze bikaba ari ibimenyetso simusiga byatuma mujya kuba ari inkuru ntago mufite ubushobozi bwo kubikora yenda certificat uramurayifite ariko ntago mubishoboye ngo nzohereze umufasha umwuka wera naza ngo azabigisha aleluya ngo umunsi wa Pentecote none ibyakoze n'intumwa
igice cya kabiri. Umurongo wa mbere. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira mu nzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo, bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga ku ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Umunsi wa Pentekote ni bw'isezerano. Haleluya. Isezerano ryasohoye, ari rya Yoweli, ari n'irya Yesu, ko umwuka wera ngo araza ngo buzuzwa umwuka wera. Ntago ba umwuka yabagiyeho, oya, umwuka yaraje arawuzura. Baba bahawe ubushobozi, muzi amateka y'intumwa za Yesu, muzi ba Petero amafuti bakoraga, muzi ukuntu bihaganaga Yesu, muzi ukuntu Yesu bamujyanye intumwa zahunze zose, ariko umwuka wera amaze kubuzura. Baba bahawe ubushobozi bwo kuba noneho abahamya, bwo kuba abagabo bwo guhamya ibya Yesu, atari inkuru, atari ubwenge bagiye gutanga. N'ukuri kuva kera kose iby'iyobokamana byari byarigishijwe, ariko abantu bakabyiga mu bwenge, kandi ubwenge ntibushobora gusobanukirwa iby'Imana. Nicyo gituma Yesu yababwiye ngo musiga ngo mugume i Yerusalemu mutegereze umwuka wera azaze, nabazamo naza akabuzura, ngo noneho muzaba mushobora kuba abagabo bo kumpamya. Haleluya. Umunsi umwuka wera yamanutse, hari semina yabaye, nta cyigisho batubwira ngo umwuka wera ngo aze amanuke atangire kwigisha. Oya, yabagiyemo bahinduka abantu bazima mu buryo bw'umwuka. Naho mbere bari abantu, ariko mu buryo bw'umwuka ntabwo bari bakaba bazima. Umwuka wabo warabayoboraga, ariko batayoborwa n'umwuka wera. Hano rero umwuka wera amaze kubazamo, amaze kubuzura, baba bahawe ubushobozi bwo gukorera Imana. Umwuka wera niwe wabyaye itorero. Itorero ntiryabayeho ku gihe cya Kristo. Kristo yaje ategura, aritanga, arafa, umurimo arawukora, ariko Pentekote nibwo umwuka yaje, abantu bari bapfuye bahinduka bazima mu buryo bw'umwuka, bashobora gusingira, bashobora gufata iby'umwuka. Nk'uko isi yari iriho idafite ishusho, niko twari tumeze, niko abantu batari bafite umwuka icyo gihe bari bameze, ntacyo bashobora gukorera Imana. Ariko noneho umwuka wera aje, itorero riravuka. Nicyo gituma abakristo uyu munsi muzajye mufata nk'umunsi ukomeye cyane, ariko utaba umunsi wo kuvuga ngo muze gusengera abantu bavuge mu ndimi gusa, atari muze kuza kuvuga ngo muze gusengera abantu bahabwa impano zo guhanura gusa. Oya, ni umunsi wo kumenya ko umukristo wese umwuka wera ni umushoboza gukora ibindi byose. Yesu Kristo ari kumwe n'umusamariyakazi, umusamariyakazi aramubwira ngo ariko ko mbonye uri umuhanuzi, kandi mwebwe abayuda mukajya muvuga ngo i Yerusalemu niho abantu bagomba gusengera, kandi twebwe basogokuruza
n'abasogukuru basengiye kuri umusozi yaramubajije ikibazo Yesu aramubwira ngo ibyo byose wowe uvuga igihe cyabyo cyararangiye ariko igihe kirageze kandi kirasohoye abasenga Imana bazajya bayisenga mu mwuka no mu kuri Ikimana Yesu yarabwiye uriya mukore yamubwiye ngo mureke amateka adresse y'Imana yahindutse adresse y'Imana n'ahantu basenga mu mwuka umuntu usenga mu mwuka rero ibi byose byatumye mbona umwuka wera icyo ashinzwe muri bwa butatu umwuka wera niwe antenne y'ubutatu mu isi muri kumva antenne niyo wayi utangarezo abantu batekereza ko bashobora gukorera Imana mu bushake mu bwenge mu mwete atari umwuka wera bari kure Imana ijya kurema isi umwuka wera yarashe abundikira isi Imana ibuze isi iba nziza isi iba iyo guturwaho Yesu Kristo aje aba umuntu usanzwe aba umuntu nkatwe twese ariko agiye gukora ibitangaza Imana yari yamutumiye gukora umwuka wera araza amubamo Yesu ashobora gukora ibitangaza byose intumwa z'Imana intumwa za Yesu zabayeho zumva inyigisho zigenda nawe buri munsi umwuka wera amaze kuzizaho zishobora gukora iby'Imana hari umusamariya kazi Yesu aramubwira ngo igiye kirageze kandi kirasohoye aho basenga Imana batazayisengera inyarusange batazayisengerera mu rusengero batazayisengera kanyarira batazayisengera kizabonwa ariko bazayisengera mu mwuka no mu kuri ujye uganira n'abantu bakakubwira ngo bana hari ahantu habarezo mujya mubyumva abanyamasengesho ngo ugiye hariya ngo habarezo wafashe Imana ukayigira akantu mugenda mugashinga ihema ni nka antene mwagiye gushinga kuva Pentecote yaza umwuka wera uwazabamo wese uwakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza we akumvira umwuka akayoborwa n'umwuka agira rezo aleluya kuko iba mushaka kuzasenga mwagiye mu buvumu abantu baba mu masoko se baba ko hari abantu baba mu isoko njya mbona abantu batuye hari ya ngo debandi haya sinza ikigana no bita debandi hafi ya Nyabugogo n'ahantu ubutajya bwira n'ahantu atajya ateteka n'ahantu atajya haburusaku tekereza ubaye nkaho bizaba bigusaba gusenga ukagenda ariko Yesu aravuga ngo gusenga mu mwuka umwuka wera niwe wenyine utangarezo umwuka wera akurimo ufite rezo upa uko rada n'Imana umwuka wera adahari ntiwakorana n'Imana ni nk'umuntu wafata telefone ahantu hatari rezo mu Rwanda hose haba rezo adufashe ugenda telefone yawe Kongo yo hirya mu mashyamba washyizemo amayinite ya miliyoni harimo atari ka paki kijana ufitemo amayinite ya miliyoni nta muntu waguhamagara ntawe wahamagara kubera iki nta rezo umwuka wera waje kuri Pentecote yaje kuduha rezo yo kusabana n'Imana yo kubana n'Imana yo gukorera Imana bivuga ngo iki umwuka wera utamufite amasengesho yawe ni nko kwivugisha ni nk'umusazi wa mu muhanda utu udafite umwuka utuzi umwuka atakuzuye amasengesho yawe nushaka bazakujyane ku kwezi ahantu hatawurusaku tarezo udafite umwuka wera Imana ntabwo ibikubona no kuri telefone yayo abantu ngo ehe ngo Yeremiya 33:3 ngo niyo telefone y'Imana oya rezo y'Imana ni umwuka wera udafite umwuka wera
utayobowe n'umwuka wera amasengesho yawe nubwo yaba mu ndimi za zindi za danje uburi gusakuza gusa umeze nk'ikigunguru basunise ku musozi w'amabuye umukristo wese ushaka gukorera imana akwiriye kumenya ko ibitari by'umwuka ni urusaku itari by'umwuka na kavuyo ibitari by'umwuka ni ugutakaza umwanya kugira ngo abakristo bareke gushakisha imana aho itari bamenye ko twagiriwe ubuntu n'amasezerano yabaye ku gihe cya Yoweli imyaka magana angahe mbere yuko Yesu aza ayo masezerano ni ayacu haleluya kugira ngo tureke kuyoborwa na kamere tureke kuyoborwa n'ubwenge tureke kuyoborwa n'amarangamutima ibyo byose nta kintu bimaze itorero ryacu ni rya mbere mu Rwanda muri discipline bafite amategeko akaze ariko amategeko atari umwuka muba mutakaza umwanya ayo mategeko akwiriye kuba avuye mu murimo w'umwuka wera mu mutima w'umuntu munaraje ntazi niyo bigana ntazi iyo ngo yango dore imisatsi ye kwimeze ngo dore uburebure bwa jipoye ngo dore ukuntu oya uwo muntu akeneye umwuka wera haleluya akeneye kumenya ko umwuka namuzaho azasobanukirwa ibyiza agomba gukora atari amategetso kuko nza abantu b'abapantekote aba ari wa muntu wambaye igitambaro nk'icy'abashiki banjye hariya yafata urugendo rwo kujya muri Amerika agera mu ndege ikintu cya mbere akora n'uduhere nitwe aba yarahisha ahantu akadukubita yagera mu kibuga cy'indege agapantoroke agahita akambara bamufotoreyo hirya bakakohereza ngo uriya ni uzikorera muririmbi wo muri korale ngo yango toka shitani oya na amategeko mwamuhaye ntabwo ari umwuka wamwemeje haleluya kuko umwuka icyo azakora ngo azatwemeza icyaha ngo nakubwira ngo imisatsi imeze gutya n'icyaha ntabwo uzamukira uzafata indege kuvumbure akubwire ngo n'icyaha nuko ugeze nk'i Buraya ukavuga ngo abarokore ntibanywe inzoga ariko si iryo dini ni ryaheye barokore babandi buzura umwuka bavuga mu ndimi bakubita na divayi ku meza bakaguha divayi wayanga bakibaza ariko ibyo nta hantu byanditse ariko umwuka wera yarakwemeje ko ndi umunaziri singomba kunywa inzoga wajya ku kwezi wajya muri Amerika ntabwo uzayinywa umwuka wera ni ukora imirimo abaririmbyi muza kuririmba hano iba mudafite umwuka murutwa no kumva King James kuko abarusha kuririmba muruta kumva Celine Dion kuko we ni umuhanga akoresha n'ibyuma byiza biyunguruye ibyuma byanyu birasakuza ariko umwuka wera abarimo nubwo byasakuza nubwo mwaririmba n'ikijwi cyanjye umwuka wera azagenda nagera ku muntu ufite umwuka abyumve uko mwabivuze kuko niwe wabivuze kandi niwe ubyumvisha abisobanukirwe n'abandi bavuga ngo bari ntisinafashijwe ushaka kwibeshya ukagira ngo umwuka hariya ntiyakoze umwuka yahereje mesaje ageze iwawe asanga nta rezo wumva ari urusaku gusa ukarenganya abashiki bacu na bene data ngo ntibaririmbye neza n'umuvuga butumwa ngo ntabwo yari afite imbaraga oya ni wowe njyewe narabimenyereye hari igihe barasinziriye simbyuke ngo nisengere nintegura amateraniro icyo gihe kuko ndi umudiyakoni cyase nigira ku muryango hajijisha
hakira abantu rwose ngaterura intebe kuko mba nziko ibyo uriya muntu uri buvuge sindi ndi bugumva ari urusaku bari abaririmbyi nibaririmba ndumva ari urusaku ndumva badafite amajwi meza nyamara iyo nagiye kavuga ngo mana ngewe ndi umuntu ndi umunyamubiri umubiri ukunda ibintu biyunguruye ibyuma bivuga neza za mwebwe murabizi za alto zajyanye n'irya mbere bikajyana iyo uri mu mwuka ntumenya ko byabusanye ariko iyo udahari mu mwuka kamere yawe irabyumva ngo ariko wumvise uriya bacuraza ukuntu yiki uriya ugahita utaha warakaye ariko umwuka wera ujye ukavuga mu gitondo mu mana ndagiye hariya Nyarusange nutamfasha nkagenda n'iyi kamere yanjye ndaza kumva amakosa y'ikinyarwanda ndaza kumva ahantu yavuze umurongo nabi ndaza ibyo nibyo ndi butahane niko kamera imeze izi gukosora izi kumenya amakosa y'ikinyarwanda hariya bavuga ntibavuga ukaba wabibonye ariko nta kindi nuko waje uri kamere uri ubwenge ariko umwuka wera kwambwa ngo umwuka wera ndashaka hariya ibyo bavuga byose nibicuramye umwuka wera ya arabigorora ukabumva neza ukabona abakristo bari ku diski ariko se uriya muvuga butumwa wumvise ukuntu yaducanze ese ngewe ko nafashijwe ukagira ngo yenda tahandi umwuka ahamanya n'umwuka hariya ariko iyo hano hari umwuka hari akaba kamere fida telefone nimero compose gusenga imana ngo hari abantu sindwanya abantu basenga cyane hari abantu ibibazo birenga kuko kw'imana kutakigaragara ngo reka njye kwiyahura imbere y'imana yagiye gusenga cyangwa yagiye kwiyahura imbere y'imana uzapfira imbere y'imana kuko wagiye kwiyahura imbere y'imana ariko umwuka wera akurimo ngo akunihira imirimo itavugwa aragusengera ko tutazi gusenga uraza ukabwira imana ngo byancanze rwose no mu nzira ngo mana byancanze sinzi ningusenga ndakubwira ngo mana wowe uragapfa kuko nakurakariye ariko umwuka wera muri iki azi data kuko nawe ni imana baraziranye barasabana araza akakubwira ngo data ni umunyembarazi data ni yuzuye urukundo data aragukunda data agufitiye imigambi myiza agafata amagambo yanditse muri bibiliya ari inyandiko gusa akayahindura amagambo y'umwuka ukayizera udashidikanya ko ibyo imana yakuvuzeho bizaba nawe umuntu ari muri kamere ye araje agusanze hano arakubwira ngo imana iguhaye umwana w'umuhungu kandi yenda yarabizi ko wabuze abahungu koko azi ko aricyo kintu uhora ubwira imana handeba nambaye ikoti ngo imana igiye kuguha poromosiyo igiye kukuzamura igiye kujya muri amerika nagiye gusura umugore w'inshuti yanjye yari yitabye imana arambwira ngo inshuti yacu ko ari wowe wadufashaga noneho mbwira ibintu byambayeho tumaranye isezerano ryo gutera imbere rya promotion yari mu rwego rwo hejuru promotion yari asigaye ari kuba minisitiri ngo rwose ngo imana yatweretse uhabwa promotion barishyize mu myanya ko bagiye gutera imbere umugabo ntiyarwaye ahagaze gutya arapfa arambaza se iyo promotion niyihe ndavuga ntumbaze si njye wabikubwiye abahanuzi bacu rero baduhaye ngo twebwe ngo bajye bavuga natwe imana ntago ivuga amagambo adasobanutse ibiragi cyangwa abantu bitamba mbuwe ntibavuga ibintu imana ikintu ivuze kiba ari cyo irakubwira ngo iriya nka n'umukara aba ari umukara ntabwo iva ngo urabona n'umukara cyangwa oya ndamubwira yari yafashe ijambo itavuye ku mwuka ry'akamere ry'ubusesenguzi uzi gusesengura
nukubona umuntu ari kuzamuka yari mwarimu yari umudiyakoni bamugize mwarimu none uzi ko bamugize umukuru w'itorero none uzi ko bamugize umushumba nguriya ngo ndabona ngo ari kujya ku representa rwose ngo imana inyeretse uba representa iki niyo bita ngo mibare ni kurube asanda urabona ko umuntu ari mu nzira izamuka ora uko twagabize imibare iki ni kizamuka ushaka kuvuga ngo kizazamuka ugashyira kadomo hariya ngo umwuka yakubwiye bitaba ukarakarira imana ngo isezerano ry'imana ntiryabaye wabona bitinze ugatangira gukora ibyo bita lobbying nuko kubiharanira ukagenda hari ababiharanira bateranya abandi hari ababiharanira batanga ruswa kugira ngo bya bindi bamubwiye bisohore ni ibya kamere nta by'umwuka birimo ariko wabwiwe n'umunyakamere kamere yawe irabyakira mubyitirira imana imana ntabwo ibirimo iby'umwuka yavuze umwuka arabikwemeza ukabibana ugategereza ntacyo uzabikoraho wazajya kubona ukubona birabaye kuko umwuka ntabeshya umuhanuzi arakubeshya ejo bundi akongera akaguhanurira nabwiye umuntu ariko ngiye twumvikane uriya muntu kuki aguhanuriye uyu munsi ukabyemera kandi ubushize yarahanuriye abeshya urabona ngo erega ni umuntu ngo ushaka kwibeshya umuntu uvuga ngo imana yavuze bibiliya ngo araga bamurase muri bibiliya yo haba amasasu niko bari kuvuga imana ivuze nta kwibeshya wowe wibeshye ngo kuko ujya uhanura gatanu bikaba ukuri gatatu bikabeshya uri munsi y'urubanza rw'urupfu kuko utayoborwa n'umwuka wera uyoborwa na kamere yawe wagira amahirwe bigacamo byakwanga ukavuga ngo buriya nari nibeshye wibeshya wabeshyeye imana wajya uvuga ko wabeshyeye imana ntuvuge ko wibeshye umwuka wera niwe ufite umurimo wo kuduhuza n'imana umwuka wera niwe ufite umurimo wo kuduha ingeso z'imana ngo mugire umutima nk'uwari muri kirisito ngo munyigane nk'uko nanjye niganye kirisito paulo yiganye kirisito yigeze amubona ko yarwanyaga abamukurikiye atarabanye na yesu ariko umwuka wera yaraje amwigisha kirisito amwereka n'imbuto za kirisito izo mbuto azimuremamo nicyo bito bazita ngo ni imbuto z'umwuka ntabwo ari imbuto zawe mwene data ukamumerera nabi ngo mwene data ngo ariko ngo wagiye wera imbuto ni zase arazera se nize ko ari imbuto z'umwuka wera icyo wamubwiye ngo mwene data shaka kuyoborwa n'umwuka wera shaka ko ibintu byose ukora bizaba byajyawe n'umwuka wera baza abapasiteri bakadusengera ngo wuzuze umwuka abapantekote baba ekisitara iyo utavuze mu ndimi arabanguriya wapi haracyari akantu ntabwo yari yuzura umwuka wabona bakumereye nabi ejo bundi ukavuga mu ndimi zawe ahantu twabaga hari akadini kigishaga abantu kuvuga mu ndimi iyo wagendaga baguha semina y'ibyumweru bitatu bakakuvugisha ku ndimi bari abanyamahanga kandi bigacamo rwose bamara gusengera abantu bose ukabona bose bavuze mu ndimi hari umumama rero wari wagiyeyo w'umunyarwandakazi kuko abanyarwanda badapfa kwemera ibintu mukecuru bamukubita hariya isemina ya mbere bamubaza ibibazo bakumva mukecuru yabifashe neza umunsi rero wo gusengera abantu bavuye mu ndimi mukecuru wapi birabana rwose ne resiste pas ntubangamiye umwuka wera irekure uhuye mu mwuka mukecuru bose ko bitari kuza yarambwiye ngo bamfashe mu gakarumore bagiye kunyica mvuga ndakura musamariya mu kinyarwanda ngo ndakura musamariya uje inema niryo sengesho yaranze ngo urabona se kera kose wari warigize ibiki urumva yivuge kuko batazi ikinyarwanda
Avuze ndakura mu Samaria mu Kinyarwanda baramuga. Unda ahubwo ngo frere ngo tangira ukora interpretation uwo bari batoje atangira gusobanura indimi za ndakura mu Samaria. Kandi mukecuru azi ko ari kuvuga ndakura mu Samaria ituri ari kuvuga taho bihuriye. Urumva? Umukecuru yahise arazamwe mbega abantu niba ugenda kuramutsa Mariya umuntu ambwira ibi avuga ibintu ndi kuvuga kandi ibyo ndi kuvuga ndi kubyo navuze ndakuramutsa Mariya nuko bimeze n'ubu ariko umwuka wera arahari umwuka wera arahari ngo iryo sezerano ni iryanyu aleluya n'abana banyu ngo ntabwo ari iby'abayuda gusa ngo n'abandi bose bazizera inyigisho z'intumwa umwuka wera arahari kuki dukora pirate kandi original arahari kuki dushaka kubyara indimi za pirate kandi indimi z'umwuka zihari kuki dushaka ubuhanuzi bwa pirate kandi ubuhanuzi buhari kuko umwuka wera arahari umwuka wera ajya mbabaza uzikura mbabaza Yesu yaraje akubita imyaka ingahe 33 nitatu ayitacha umwuka wera we bamusiga mwisi kugeza igihe imanda izavuga aleluya ngo abane nanjye reba kubana nanjye kuntu afite ibyago Yesu yabanaga na ba Petero bakagundagurana ariko umwuka wera ngo genda ubane na Felix najya gukora manyaga urahuri kumwe nawe napaga gusambana murajyana na Yesu aramuga komeza ujyane nawe hey, kari agakobwa ko mbona se bimeze neza umwuka wera Felix wowe kuri umwana w'Imana kuri inshuti ya Yesu biriya bintu wabiretse koko oya kari agakobwa kankomeza ariko Felix ga ubusambanyi buzana urupfu ngakomeza umwuka wera akababare ko Felix yababara naba ndi umunyamwuka agahinda k'umwuka wera kagahita kaza mu mutima wanjye hakumva haba manange we uziko nari mbabaje umwuka uziko inshuti yanjye yari yababaye kavuga genda wenyine haka kigendera umwuka wera akaba ngo murabona se barugiye uri umwana w'Imana uri inshuti ya Yesu shima kunesheje hati mana ndagushima kuko umwuka wera yambwiye nkemera ariko si ntago bicamo buri munsi munsi mwazaza umuntu azi akambwira ko Felix bite ko nashaka kunkorera iki naguhereje akantu urabona umwuka wera akambwira ko si Felix akantu buriya muntu biriya bintu yarakeneye kiriya cyemezo ku kagari ko ayagikwire kukibona ku buntu umwuka wera yashaka kumwumvira ngo ariko uziko nasize mama Michelle imbabura yabuze n'ikibiriti siko nasize mu rugo aha nase ni bava ku ishuri bagasanga sindi busabe umuntu w'umu w'icyubahiro nkanjye w'umudadi abana baze bave ku ishuri basanga imbabura ntago eba mpereza mpereza umwuka wera akababara ariko nataha akavegisi ayo mafaranga ko uratwaye ngo ariko urabona abana bari bagiye kubura ariko se ubahaye iki kubahaye umuvumo wagera mu rugo ugasanga Imana yari yohereje amafaranga ugasanga mama Michelle yatetse nariyo bitanu by'abandi kugira ngo bateke nagera mu rugo ngasanga batetse umwuka Imana yatanze mu bundi buryo ase wahemukiye iki se ko ibiryo biri hariya mana rwose nahemutse ukamwara gusuka babara niko kamaro k'umwuka wera ntabwo ari itegeko amategeko ya Mose Imana yaje gusanga ko yikoreje abantu ibintu batazashobora badafite umwuka wera niki umwuka yaje gukora uyu munsi ndashaka ko umukristo wese amenya ko atayowe n'umwuka wera ibintu by'umwuka bose nta kintu na kimwe azakora gusenga asenga nashaka bireke ajya yivugira Dawudi mu ijuru na ndakuramutsa Mariya igihe wumva utayobowe n'umwuka wera
Ije wumva umwuka wera atari uri gusenga uzaje uruhuka ndambaye mbiretse ufata gahunda yo gusenga iminsi 3 hano ukumva ntago ubirimo rwose uzaje ugenda wirira ibishyimbo byawe aho kuza kwicwa n'inzara kandi utari mu mwuka ariko ngo umwuka wera nabamanukira muzaba bagabo bo kumpamya umwuka wera twaramuhawe kugira ngo tuba bagabo bo guhamya imana guhamya imana ntabwo ari ukuza kuvuga ubutumwa gusa oya nukuba ikimenyetso kw'imana iriho kandi ishobora byose ikimenyetso niwo mugabo aho uri hose aho ukora mu rugo abakozi bawe bavuga ngo ariko ngo imana iriho kubona hari umuntu umeze kuriya umugore wawe mukabana akaba ngo ariko rwose mana uriya mugabo kunameze ni wowe ushobora byose ntago umuntu nkuriya yapfa kubaho kuba umugabo wo guhamya ni ukuba umuntu uyoborwa n'umwuka wera muri byose kuko kamera yacu nubwo twakijijwe kamera yacu ntikizwa na gatoya wibeshya ngo kamera irakizwa azabona ikizamukorera ugomba kumenya ko ngewe Felix mfite kamera ariko umwuka wera muhawe yamaye ubushobozi bwo kunesha kamera umwuka ngo mwitishe umwuka ingeso za kamera nukuvuga ntabwo bavuga ngo umwuka zaza yice kamera niko bavuga ngo mwitishe umwuka ingeso za kamera nukuvuga ni wowe uzakoresha umwuka kwica kamera yawe bwite ikintu cyaza ukakireba ese kiriya kintu n'ikimana ese kiriya kintu kirahesha Yesu icyubahiro ese kiriya kintu kirahesha Imana icyubahiro wabona kitagamije guhesha Imana icyubahiro ukamenya ko atari ikimana ukakinesha muri byose umwuka wera akaba ari we utuyobora kuko ibya kamere abantu bazi ko ngo hari ingeso nziza za kamere shwita barakubeshya kamere yacu ifite intego imwe ni ukwihimbaza ni inyungu zanjye bwite ni ikintu kinteza imbere ineza ubugwaneza amagambo meza yose nyakora kugira ngo nsohoze iyo ntego nyigereho ukabona umuntu ngo uriya muntu ni ingeso nziza ngo atanga amafaranga kandi ari gushora mu mana mwuka wera ni uko ingeso nziza nyazo za zindi utanga udashaka icyubahiro cyawe udashaka ikizakugarukaho ushaka ikizahesha Yesu n'Imana icyubahiro ibindi byose ngo uriya muntu avuga neza nicyo gituma abanyarwanda bavuga ngo nta murozi wabuze umukarabya kubera iki nuko hari abantu babwira neza nuko kwashoboye kuvuga neza Peter wari iki n'inyungu ze kwa kamera yacu yashaka inyungu zacu bwite ariko umwuka wera azaza ahimbaza Imana ibyo akora byose ari ugushaka guhimbaza Imana tutayowe n'umwuka nta kintu cy'Imana tuzashobora gukora wa mudiyakoni we yibuzi ko ukora ubudiyakoni kubera ko hari discipline hari amategeko ngenga mikorere hari ibihano bivemo baransengiye ngo umbe umudiyakoni ikibazo nabajije ariko se mumbwire inzira yo kubuvamo kuko hari yakwiye kuba inzira yo kuva mu bintu udashoboye kavuga ngiye mwaransengeye ariko umwuka ntanyobora kuba umudiyakoni kuzinduka guterura intebe mbona ari nko kwikorera umusaraba kuza mu nama z'itorero mbo numva bimbangamiye kuki biba inama z'itorero zirakubangamiye kuza guterura intebe birakubangamiye yenda kwambara ikoti saa 3 ukicaza abantu urabishowe ariko ibi bintu utabishowe kuki utaza kumushumba cyangwa mu pastor kwa mu pastor byarananiye mu nkuremo ariko kuko ubudiyakoni ari icyubahiro cyawe wabonye promotion nari umukirisitu none bakugize umudiyakoni uze ntiwahombye iyo wari umukirisitu ukaba umudiyakoni waraguye wari ukwiye kuba umukirisitu w'umudiyakoni
Nacyakoze abaririmbyi nkababwira ngo abakristo bahagurutse ukabona abantu batanu barahagurutse abasigaye abaririmbyi basigaye bicara n'abase itorero abakristo ni batanu gusa abandi ni abaririmbyi ni ba King James ni ba Knowless ariko umwuka wera azagufasha kuba umudiyakoni azagufasha kuba umuririmbyi oya atari amategeko yaba Medi n'aba Persi aba mu makorali igituma mugira amategeko yaba Medi n'aba Persi hari ikibazo umwuka wera wasunitse uriya musore kuza kwiyandikisha bakamusinyisha agafata igitabo bakamwandikisha indirimbo 600 yibuta yowe n'umwuka basezereho ejo bundi utaraza kubabangamira akubwiye ngo ku kwezi ni 500 urabyemera eh repetition ni 3 mu cyumweru urabyemera iba ari umwuka wagusunitse wari ukwiriye kugenda ukihinga biriya bintu byose ukabikora ariko ukoreshejwe n'umwuka wera uzabikora iba ari waguhagurukije akakugira umuririmbyi uzabishobora ariko iba waraje kugira ngo ugire promotion uve mu bakirisitu cyangwa uri umusore uziko iyo umuntu ari umuririmbyi akarongora korarira mushyigikira agahita ubukwe bucamo hari nabaza mu basore baza mu bapentekote abakaba ngo hariya eba hariya upfa kuba ari umukristo gusa wishakamo inkwano ibindi bakabigukorera iyo waraje muri kristo muri adeperi umwuka wera atarakwemeje kuri umunyabyaha kukwiriye gukizwa ugasanga Yesu akakuyobora akakubera umwami n'umukiza uzahomba tuzakugukorera ubukwe bw'ibihumbi 500 ariko buri kwezi tuzayatugukuramo cya 10 ugitange uri kurira wajye usanga nyuma y'imyaka 2 ugasanga waratanze miliyoni 2 sesi wahombye ariko uri muri Kristo umwuka wera akakuyobora uzaza byose ubikorerwe kandi bigire naho byandikwa kuko ni imirimo y'umwuka ntabwo ari imirimo ya kamere icyo nshaka kuvuga ndangiza umwuka wera niwe wenyine uhuza umuntu n'Imana Yesu Kristo yaraducunguye atwohereza umwuka umwuka za aba muri twe apana hanze kugira ngo dusabane n'Imana ngo mu mwuka niho dushaka gusenga Imana ikatwumva iyo tutari mu mwuka tuba dukoresha nimero compose nimero y'Imana yavuyeho ugasenga aminsi 3 mu cyumba wajya gusanga iba batwerekaga aho byageze wasangaga bitarenze purafu bajya bavuga ngo amasengesho yose atagiye mu ijuru yandike kuri purafu wazasanga purafu yabaye umukara ariho yasigaye kandi waramaze iminsi 2 utarya ariko mu mwuka numara iminsi 3 uri mu mwuka uzagira inyungu kandi icyo washabye byose uzakibona ibyo dukora byose tubikore mu mwuka bya bintu byose badusaba za ngeso nziza za mbuto nta muntu wazibyara tushobora kugira urukundo rwa kavukire tushobora kugira amahoro ya kavukire tushobora kugira ibyishimo bya kavukire rushaka kugira kwihangana bya kavukire rushaka kugira ingeso nziza bya kavukire rushaka kugira kwihangana bya oya umwuka wera ni ubizana akabizana ku bantu bose bamwemereye icyo dusabwa twebwe nta kindi umwuka itwara muhawe ngo twifuze uwo mwuka kugira ngo mana ndagukeneye isengesho rya buri munsi muntu ni agusaba ibishyimbo n'ibirayi waruke ku mana umwuka wawe anyobore kuko umwuka nakuyora azakuyobora akwerekana ahantu ibirayi biba uzi gushobora kuba uri gushakira ibirayi Nyarusange kandi umwuka yarabiguteguriye plage ariko niyoborwa n'umwuka azakubwira jya plage haleluya kuyoborwa n'umwuka wera mu mibanire yacu ya buri munsi ese uriya muntu tubana ese umwuka wera aramukunda hari abantu babana n'abantu umwuka yanga kwa banguriya muntu iyo duhuye buri munsi ntaha
umwuka yarakaye kubera icyo aba yarakaye bamujyanye ahantu adashaka ariko iyo wumvira umwuka wera muragenda wataho ugataho urakaye ugataho ubabaye ugataho wanduye umwuka wera yarakaye ariko se ko andakaje uyu munsi ese kugenda kurakaje uriya muntu se wagiye kureba wumvise hari ikintu yakugejejeho ma mwuka ntago nzongera akabona mwaratandukanye yenda yari inshuti yawe yenda mwaravugana ukumva hari ibindi bintu byiza kubwira ariko harimo akantu katanezeza umwuka no mu mibanire yacu abagore n'abagabo tuyoborwe n'umwuka wera amategeko ari hano hanze hagati y'abagabo n'abagore aragoye cyane utayobora umwuka wera wabivamo abantu bose ubona biyandikishije muri gatanya nta kindi ni ukuyoborwa na kamere abakristo barimo benshi cyane hese gura n'abakristo batatu nzi nemeraga cyane yose bite abana baraho baraho ufite bangahe batatu madame se araho ese ntago wamenye amakuru twaratandukanye si byagenze bite umwuka wera yari yaragiye iyo yagiye umugore ahita aba aduye umugabo akaba aduye buriya umwuka wera niwo uzatuma gakecuru kanjye kandekere buriya ni umwuka wabishobora wenyine ni umwuka wonyine buriya arabiririmba ariko umwuka wera niwo watuma agasaza kanjye kandekere umwuka wera wenyine niwe kuko utarebesha amaso ya kamere warebesha amaso y'umwuka ukamubonamo umuntu witangaza umuntu udasanzwe muyoborwe n'umwuka utayobowe n'umwuka uriya mugore muzashwana tu uriya mugabo muzashwana utayobowe n'umwuka kuririmba bizakunanirwa utayobowe n'umwuka gusenga ubizarangira ujye uza mu masengesho usinzira utazi nibyo barimo utayobowe n'umwuka uzajya uza ubwiriza abantu inkuru zishaje n'amagambo atafite icyo yamarira abantu twese dukeneye umwuka wera haleluya twese ngo yandirimbo ngo natuduhe pantekote yacu ntabwo ari isengesho ryo kuri pantekote ni isengesho rya buri mwanya abana mu gitondo pantekote ya mu gitondo ntishobora kugera saa sita pantekote ya mu gitondo ujya muri bisi bagukandagira ikavaho ukeneye kuba umwuka wera ongera pantekote yanjye wamanuka batinda kukugarurira pantekote ikavaho ukongera ukava ngo mana pantekote yanjye wagera ku kazi bakuha akazi kakubabaje pantekote igacaho ukwiriye kuvuga ngo pantekote umwuka wera hano nyobora muri iki kibazo muri ibi bintu bigoranye unyore umunsi wose amasaha yose umwanya wose umwuka wera katuyobora nibwo buzima bwa gikirisitu butabaye butyo tuzajya tuba abakirisitu bahora mu nama z'itorero bahora bafatirwa ibyemezo n'ibyo batagufatiye imana ikagufatira ibyemezo abantu batinya inama y'itorero yateranye bagiye kunshyira hanze ese bagushyize hanze imana itarakurangije kera burya abantu baza hano njya mbona inama zacu z'itorero habamo intambara mushaka guhagarika umuntu abantu bafatanye mu mashati ariko uriya muntu muri kumurwanaho imana ntiyamukuyemo kera kuki dutinya abantu ni uko tutayoborwa n'umwuka wera nituyoborwa n'umwuka wera ntabwo tuzajya dutegereza inama y'itorero tuzajya tuza batari ba twagiye mu nama bareba ngo ariko muzakore iperereza murebe biriya bintu ariko se turi CID twebwe ko bataduhaye amahugurwa yo kugenza ibyaha njyewe ntimuzajye mumbwira umuntu utaje kwihana icyaha cye mutarakibonye muzajye mumureka ajye aza arya igaburo yiyandikaho ibyaha yiyandikaho imisaraba nta kazi ke ariko nayoborwa n'umwuka wera azajya ava hariya icyaha cyakozwe azarebe mwarimu njyewe igaburo ry'ubutaha sinzarijyaho n'inama y'ubutaha muzanyigeho narasambanye mushyire muri disipuline ntegereze kuko ayoborwa n'umwuka wera ariko natayoborwa n'umwuka wera azaba we buriya mudiyakoni angendaho ariko bariya ibyabo byarabananiye ni ibyanjye birirwamo ariko iyoborwa n'umwuka wera uzaza ubwire bene data sinshaka kubanduriza amateraniro
sinshaka kubanduriza igaburo murirye mwebwe abimana yaryemere ngewe ndiheje ngenyine kugeza iginama izaza ikahuma umuntu wayobera umwuka wera aba basigaye bavuga ari kuri ya mwene data ko nta wamufashe ko yaje yihanye mwamudohoreye mwareke ukwezi gutaha tukamwemera undi hari abantu bamara imyaka itanu bataza kwigaburo kubera ngo bari abantu bazi ko sari ryo dini ribaho ryonyine imana idufashe iyi pantekote itubera intandaro yo gushakisha pantekote ya buri mwanya gushakisha kuyoborwa n'umwuka wera mu bintu byose mu byifuzo byose mu migambi yacu yose mu mishinga yacu yose ese mwuka ese uwo mushinga urawemeye nz'abantu bakora imishinga bazi ko kugira ngo umushinga uzarangire agomba gutanga 500 kuri polisi agomba gutanga 200 muri RDB agomba gutanga 100 hehe umushinga yazanga ngo mushime imana ngo umushinga wanjye wagenze neza kandi yawize azi ibyo agomba gutanga umwuka wera nakuyobora uzaba ngo uriya mushinga si uwanjye kuko ibyawo ndabizi nibinjyana kure y'imana tuyoborwe n'imana n'umwuka wera mu isoko tuyoborwe n'imana mu ishuri tuyoborwe n'imana mu murimo wo mu rusengero tuyoborwe n'imana igihe cyose kugira ngo abantu batubone babone imana bavuga ngo imana iriho kandi imana ishobora byose bitabaye bityo tuzaba itorero ritukisha imana reka dusome umurongo gusa ntabwo tubutindaho no kusoma tukarangiza turasoma ni muri Ezekieli na hantu Imana ivuga ko izaduha umutima mushya maze idushyiremo umwuka wayo nimara kubikora ngo nibwo tuzatangira gukora igishaka nibyo yishimira byose naho ubundi uwo mwuka w'Imana tabaye muri twe ntago tuzahesha Imana icyubahiro ahubwo Imana tuzayikoza isoni usome kuva kuri 25 nzabanyanyagizaho amazi meza maze muzatungana mbakureho imyanda yanyu yose nibigirwa mana byanyu byose nzabaha n'umutima mushya mbashyiremo umwuka mushya nzabakuramo umutima ukomeye nkibuye mbashyiremo umutima woroshye kandi nzabashyiramo umwuka wanjye nzabashyiramo umutima wanjye ntume mugendera mu mateka yanjye mugakomeza n'amategeko yanjye mukayasohoza uwo mwuka wera turamukeneye kugira ngo dusohoze iby'Imana idutegerejeho kugira ngo dukore ibihesha Imana icyubahiro reka dusabe Imana rero dusenge dukunze kuyoborwa na kamere yacu muri byose simwe mwenyine ni abantu bose ariko dukeneye kuyoborwa n'umwuka wera mu buzima bwacu bwa buri munsi igihe cyose umwuka tuyobore abumva bakeneye izo mbaraga abumva bakeneye kuyoborwa n'umwuka wera kugira ngo umwuka wera abakoreshe iby'Imana ishaka bagere ku rugero rukwiriye Imana ishaka kubagezaho nibahagupe dusenge Imana Eka dusabe Pastor Benjamin asenye. Ntabwo twabategeka kugahata ariko ndumva mwuka wera tukeneye twese. Gose dusenga Imana kugira ngo uwo mwuka abe muri twebwe. Ntabe kuri twe gusa ahubwo abe muri twebwe kandi igihe cyose. Igihe cyose abe muri twe. Mana yacu uri Imana ikwiriye gushimwa no guhimbazwa uri Imana izi ubukene bw'abantu kuko uzi imitima yacu uzi ibyo ikeneye uzi ibyo ishaka
uzibidakwiriye mu mitima yacu. Nicyo gituma kuri uyu munsi wa Pentecote, kuri uyu munsi muri iki gitondo, watugeneye ijambo ridukwiriye, kuko wewe udakiranirwa nk'abana b'abantu. Umwana w'umuntu ntashobora kumenya mugenzi w'icyo akeneye. Bashobora kubana n'igihe kirekire ntamenye ubukene bwa mugenzi we. Ariko wewe kuko usonde imitima y'abantu, ugera mu mitima y'abantu, uzi ibyo dukeneye. Nicyo gituma wabonye ko iri jambo turikeneye kurimenya, tukanarisobanukirwa neza, tugasobanukirwa umwuka wera, ko ariho kuva kera, ko ari Imana, kandi ni ukora imirimo n'ibitangaza mu mitima yacu. Turamukeneye rero, turamukeneye. Dukeneye umwuka wera kwaza akaba muri twebwe, agatura muri twe, akaganza imitima yacu, kandi imitima yacu yamara kwiganza, imibiri yacu nayo ikaganduka, tugakora ibyo ishaka. Ubundi tuvukana kamere y'umubiri, kandi kamere y'umubiri ibyo yifuza umwuka wera ntabishaka, kandi ibyo umwuka ashaka sibyo kamere ishaka. Uko guhangana rero, turasaba kugira ngo udushoboze tubashe kunesha kamere, tuneshesha umwuka ingeso za kamere n'imirimo ya kamere yose, maze imbuto z'umwuka wera arizo ziba muri twebwe. Tubashe kwera imbuto z'umwuka wera, twemerera umwuka wera kugira ngo ategeke aganze mu mitima yacu. Urakoze Mana, girira neza abifuje bose kuyu mwuka wera yababamo, kandi akaba ari utegeka, kandi akaba ari ukora imirimo yose muri bo. Urakoze kukuri Imana yacu iza yumva gutaka no kwinginga kwacu, ni mu izina rya Kristo umwami wacu.